Hello ladies and gentlemen, nizere ko aho muri hose mumeze neza. Njye ugiye kubagezaho aya makuru ni Kiki nk'ibisanzwe, nshishikariza umuntu utarakora subscribe kuba wayikora kugira ngo tubashe kubana gatanu kuri gatanu. Nifuriza nanone abantu bose bankurikiye icyumweru cyiza n'ukwezi gushya muri rusange, kuko twageze mu kwa 12. Nizere ko abantu bari kwitegura Bonane na Noheli. Aha amakuru tugiye kubahereza ni amakuru avugwa hano muri showbiz, ni amakuru agira ati: "Abahanzi 13 bakora injyana izwi nka hip hop bari kwitegura igitaramo kizaherekeza uyu mwaka turimo 2024." Abaraperi 13 bakomeye hano mu Rwanda bagiye guhurira mu gitaramo bise "Uwa Gatanu Udasanzwe mu cyumba cya rap", giteganyijwe kubera muri Kano Olympia ku wa 27 Ukuboza 2024. Iki gitaramo cyateguwe na sosiyete isanzwe itegura ibitaramo kizwi ku izina rya Ma Africa, mu rwego rwo gufasha abahanzi b'injyana ya hip hop gusoza umwaka bari mu byishimo, ndetse n'abahanzi bakora iyo njyana muri rusange. Muri bamwe bazitabira iki gitaramo nanone harimo abahanzi bakomeye hano mu Rwanda, harimo nk'uzwi ku izina rya Riderman, Bulldog, P Fla, Fireman, Green P, JC, Bushali, B-Threy, Zeo Trap, Danny Nanone, Logan na Ish Kevin. Ni nyuma y'uko iyi sosiyete izwi ku izina rya Ma Africa itegura ibitaramo bigiye bitandukanye, yagaragaje ko impamvu yashyize imbaraga mu gutegura iki gitaramo kizaba ku itariki 27, ari uko byagaragaye ko umuhate n'ubushake abakora injyana ya hip hop bashyiramo aribyo byatumye yiyemeza kubafasha mu gukemura ibibazo byabo muri rusange, harimo no kubategurira ibitaramo ndetse n'ibibazo bisanzwe bigiye bitandukanye bahura nabyo mu muziki. Ni muri urwo rwego kandi aba bahanzi bamaze iminsi bikusanya, bishyira hamwe, bafite izina hano rikomeye, mu rwego rwo gutegura icyo gitaramo kizaba nanone bashaka n'ibibazo bahura nabyo muri industry ya muzika. Iki gitaramo nanone kizaba ku itariki 27 Ukuboza 2024. Nanone kwinjira amafaranga ni 5000 mu myanya isanzwe, 10,000 muri VIP n'20,000 muri VVIP. Ku bazagurira amatike ku muryango, abazagura amatike nyuma y'iminsi kugira ngo igitaramo kibe ni 3000 mu myanya isanzwe, mu myanya ya VIP ni 7000, muri VVIP ni 15,000 kugira ngo winjire muri icyo gitaramo. Nanone uku kwishyira hamwe n'ubufatanye ubuyobozi bwa Ma Africa bwateguye iki gitaramo buhamya ko bizafasha abaraperi gushyigikirana mu bikorwa byabo bya buri munsi, ndetse by'umwihariko bakigira hamwe imishinga yatuma bakora iyi njyana ikagera ku rundi rwego, ndetse no kwiteza imbere muri rusange kugira ngo babashe kwiteza imbere, umuziki ugere ku rwego mpuzamahanga. Njye mwabanaga muri aya makuru ni nk'ibisanzwe, mukomeze mugire ibihe byiza, mbifuriza na happy new month, ciao ciao.